ZOOM TV24. Mu mupira w'amaguru hagiye hakunda kuvugwamo cyane ibintu byo gukoresha uburozi. Byo ubivugaho iki coach? Ibyo ni ibintu bibaho byabayeho nanjye ntoza byari biriho nanjye ntarafunguka amaso rwose pe ni ibintu nanyuze ariko Imana umunsi umwe yarabi yampaye ubwenge buri hari igihe ugenda udafite ubwenge satani yaraguhumye mu bwenge ukajya ugenda ugaragara nk'umuntu muzima n'utekereza neza ufite n'ubwenge n'abantu bakona nk'umunyabwenge ariko ibyihishe abantu batabona byaraguhumye amaso. ZOOM TV24. Reka mfate uyu mwanya nongere mbasuhuze bakunze ba ZOOM TV24 ni muri ka gace kacu ka ZOOM Star. Uyu munsi rero twasuye umutoza umwe mu batoza bakomeye muri iki gihugu, umwe mu batoza bagiye bakora amateka atandukanye muri kino gihugu. Twasuye Kayiranga Baptiste aho yari ari gutoza abana, tukaba tugiye kugirana nawe ikiganiro kirambuye. Mwibutsa yuko ushobora gukora subscribe kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Mwiriwe coach. Mwiriwe neza. Amakuru ni meza. Tuyengira ngo tugusanze anga ku kibuga uri gutoza abana. Wagira icyo tubwira wenda kuri iyi kipe y'aba bana wari uri gutoza? Nibyo koko munsanze hano Kimironko hano mu ishuri ryitwa Umuco Mwiza ya Kigali Parents School, naho niho dukorera. Rero aba bana ni gahunda natangije muri kuva muri vacances ishize. Iyi vacances irangiye navuga ko ari nko kwezi kwa kabiri ko natangiye hasigaye nk'ikwezi kumwe ibiruhuko birangire. Tugiye kwinjira mu kwezi kwa gatatu. Rero ni inspiration nagize byaje gutya, ni navuga ko ari nk'ababyeyi bampaye igitekerezo. Naje nje gutoza abakuru babo bakina mu ciciro cya kabiri, nze kubafasha abo nashyize mu ikipe ya Seke muri Seke Academy. None haza ababyeyi babiri, haza umubyazanya abana avuga ati nabuze ahantu shyira abana banje rwose muri birirwa mu rugo nta kintu bakora, bakunda gukina. Narinje gushaka aho bakinira. Narindi kumwe rero naka kana kanje gatoya afite imyaka 5 nako kambojije amahoro, ndakabwira ngo reka tujyane ku kibuga. Ahageze navuga rero naka gakubuka bagashaka gukina. Ati se na gahunda ufite yo kuba wakora academy y'abana bangana gutya ukadufasha ko abana bacu baba bakeneye gukina? Ndabwira okay, kubera bije gutyo ndavuga kubera ko mba ndi ku kibuga reka nshyire yo programu nimbona ababyeyi bitabiriye nzabikora. Wenda reka ngaruke ku muhungu wawe ho gatoya. Ni umuhungu wawe mutoya nkuko wabigarutseho. Narinda ku kibuga nabonye afite touche y'umupira. Umutekerezaho iki, umufiteho gahunda ki? Nge mbona mu by'ukuri afite ikintu nari mfite kera n'umwana, ni nacyo kintu cyambujije amahoro, nacyo gituma ubona uko wansanze anga. Birashoboka ko ari ibindi bintu by'amakwe by'imatch zikomeye, ariko uriya mwana kubera ukuntu nabonye ukuntu abikunda, navuze ngo ntabwo nshobora kumuvutsa biriya bintu kubera yuko nanjye narabikundaga kuri yameze. Bisa naho bitandukanye gatoya na mukuru we nasaga naho ari giye mubwira ngo mperekeze, ariko uyu nguyu ahera kwa mbere ambaza ko kwa gatandatu ni ryari, ko ntago aramenya gutandukanya iminsi. Bihera kwa mbere amaze uyu munsi turajya gukina, akabazi ko ari kwa gatandatu. Kwa kabiri byagera ati se ni uyu munsi tujya gukina cyangwa nejo, kandi ubundi programu yo gukina yo biga ni kwa gatandatu nimugoroba saa 10 no ku cyumweru saa 10 no ku minsi ya konji yo batize. Turababwira ati muzaze mukine ari mu gitondo. Rero ari mu bantu bampaye inspiration, urumva naba bandi baje bansanga namuzanye nabuza amahoro, yambujije amahoro. Navuga reka no mujyane utera ariko muhe ibintu ashaka, kuko yewe mu myaka ye nanjye narabikundaga irenzeho gatoya. Gusa nyine byari bitandukanye wenda urumva ndabimushyigikira nkamugurira imyenda nkamuherekeza, ariko yewe urumva narabishakaga ariko ntago nabibonaga, nabikoraga ku nkuni abikora ari batabishaka kuko ntago bari bazi cyabaga kihishe muri jewe kandi ntawa barenganya. Yes, wenda reka tugaruke ku buzima bwawe, kuri kariyeri yawe ya buri munsi. Abantu wenda bakumenye mu myaka yashize uri umukinnyi, ubundi iyo utekereje Kayiranga Baptiste w'umukinnyi ni iki cyita kikuza mu mutwe? Nge nitekereje cyangwa undi muntu anekereje? Yes, wowe witekereje. Jewe iyo nitekereje igihe mfata ubuzima nk'ikintu ni opportunity bije umunsi ku wundi, isaha n'isaha. Iyo nisanze mu bana gutya ntago ntekereza ngo ndi Baptiste
wanditse amateka wacengaga furani nkirukankana abantu runaka nkatsinda ibitego runaka nkaba umukinnyi mwiza cyangwa se umutoza runaka nkatoza national ya muri situation nisanzemo mu bantu ndimo ngerageza gusa naho mba nkabo kandi nkabyenjoyinga ntago niha ibyubahiro cyangwa nishyire hariya ngo nirimite ngo ubuse na ya ngewe rero iyo ndi mu bana ngerageza gushaka ukuntu mera nkabo dukina nabo nkabafasha aho ngomba kubafasha nkaseka aho ngomba kubaseka hari igihe basquat igitego nkamuseka nk'uko umwana mugenzi wa museka ariko bikaba ari ibintu byo guseka tukinjoyinga ubuzima tukakora umukino iyo ngeze mu basaza koko mu gitondo nk'ubu twakinaga ari ikipe y'abantu bakuze yagiye narindi kumwe nabo narindi nabo bahaga nk'abantu bagenzi banjye tukaganira ibyo abantu bakuru tugakina ariko nk'abantu bakuru bitandukanye no mu bana rero ahantu ngewe njya icyangombwa niki iyo ngeze mu rusengero mbo nk'umukristo nkubahiriza ibyo mu rusengero nkubaha uvuga ijambo nkahimbaza Imana niba ukwiramya icyo gihe nkajyana nabyo kandi nkumva bimpaye amahoro kandi numva nezerewe rero ntago mbese Baptiste nyine umuntu iyo duhuye yenda avuga ngo uzi ko ari wiye Baptiste njye ahubwo ntangazwa nuko atangajwe nuko ndi Baptiste nyine nicyo kintu kinangaza ngiye mbona ndi biseri ibintu bisanzwe wenda kuri kariyeri yawe y'ubutoza hari ibintu byagiye bigarukwaho ariko abantu batagiye bamenyaho amakuru ahagije wenda uyu munsi turi kumwe nawe nyirubwite hari ibintu wenda nagiye nanjye mbyumva wenda mu bafana bagenda bavuga ati wenda impamvu coach abura umusaruro mu makipe wenda agiyemo ati hari ukuntu ashyira abakinnyi mu ijambo ry'Imana cyane atakabategeka no gusenga kandi abakinnyi bamwe na bamwe batabishaka ugasanga barabimwangiye icyo kintu ukivuga iki coach niba biri nako bimeze ntago mbese niba ari nabyo ari nako kuri nge ntago nzi ko ari ko kuri ariko bibaye ariko kuri wigeze ubyumva nko mu bakinnyi wa narabyumvaga ku ruhande nk'uko bimbajije hoya hari n'abakinnyi n'umuntu yo munganya imyaka mwarakinanye arakubwira ati kandi wowe nutareka kujya uvuga ibintu by'Imana nta nubwo zatoza umupira akabikubwira kubwiza ukuri we niko abyumva urumva rero niba umuntu mwariganye cyangwa mugakinana afite imyaka 40 numva n'umuntu mukuru nta kintu atabonye mu isi nta kintu atarabona ibyo ashigaje kubona nibyo bicugerageje nibyo yabonye nukuvuga ko niba uwo muntu ameze gutyo nukuvuga ko si we wenyine hari n'undi nawe utekereza nkawe abo bantu rero ntibabura gusa ukuri nuko ubu ngubu umuntu atakubwira ngo utamubaza umuntu ubu ngubu umuntu utabwira ngo uri hehe ngo ndi Kimironko hano mu Rwanda ngo noneho kubera ko iri tara riri kwaka ngo umubaze ngo si aho ngaho bimeze bite ngo hano kabisa hano tumeze neza ni kumanywa ubu ngubu rwose izuba riracanye urumva uramubeshye ushutswe nuko ari urumuri gusa rw'iyi kamera ariko ubundi amasaha yije byamaze kugera mu masaha moya nukuvuga ntago mubwije ukuri nawe kandi nabinjiji aragira gute aragendera ku byo umubwiye avuga ati bwo kanaka bimbwiye buri nkurikije ukuntu mwemera mwizera buri atunuko niko kuri rero ukuri n'ukuri n'ubu reka mbivuge abantu bakina umupira bawuyobore bawufane ariko igihe cyose bazirengagiza ko hejuru y'umupira bakina hari Imana yo mu ijuru ibikontorora one day undi umunsi runaka ibintu byayo ikintu cya urana ninjye wakontorora entraînement ndavuze ngo ndayishoje wabonye ko bayita nyisozo wondi umuntu nuko ko nibisi ikontororwa n'Imana yo mu ijuru one day izasoza nta kintu kibaye ngo nikirangire ibi byisi bizarangira ariko nyuma y'ibyisi hari ibihe bizakomeza kuhoraho iko nuko kuri rero niba bibwiye umuntu kubera ibyo ashaka kumva we ashaka kumva ibyo ashaka kumva urumva wa muntu ntago azagera gute ntago bizamushimisha ubu nkubwiye ngo turashoje rero kubera ko mfite gahunda zindi mu rugo we yenda ibiganiro byashaka kuvenza isaha ntago ibyo bintu ushaka kubyumva ariko niko kuri niba nkubwije ukuri niko kuri rero ngibyo ubwo niba yenda ntaratoje ngo ntwari igikombe cy'isi akaba ariyo mpamvu nkaba ntaratwara icy'Afurika reka dutegereze abatavuga ijambo ry'Imana babitware hanyuma ubwo nzaba mfite to mu mupira w'amaguru hagiye hakunda kuvugwamo cyane ibintu byo gukoresha uburozi byo ubivugaho iki coach ibyo ni ibintu bibaho byabayeho nanjye ntoza byari biriho nanjye ntarafunguka amaso rwose pe ni ibintu nanyuzemo ariko Imana umunsi umwe
yampaye ubwenge. Buriya hari igihe ugenda udafite ubwenge satani yaraguhumye mu bwenge ukajya ugenda ugaragara nk'umuntu muzima n'utekereza neza ufite n'ubwenge n'abantu bakubona nk'umunyabwenge, ariko ibyihishe abantu batabona byaraguhumye amaso. Nanjye rero ibyo byarabaye mu mupira n'ubu, kandi ntekereza ko ntago hano ari mu ijuru. Abantu bamwe nyurumva baracyarangaye, abantu baracyabashuka. Iyo match gutsinzwe 2-3 uzi ko ari huri bukuru umukati, umuntu akaza akakubwira ati buriya nkujyanye ku muntu w'umunyabwenge runaka yakwereka ukuntu umutsindiriye match ariko ntibakwirukane. Umutoza kubera ibihe biba arimo abijyamo, umukinnyi kubera ibihe biba arimo atekereza ko agiye gutakaza kabiri yabijyamo, umukinnyi agiye kumwirukana kontra avuga ati royisesa ashobora kujyamo. Ariko washoboye guhumuka amaso akamenya ko impano nk'uko abana bameze. Gusa abana bambwira ko wowe ko wabirebaga ubu turiya twana ko ukareba ukitegereza ukavuga uti nabonye harimo hari akana gafite tushe. N'ibyo byose ntabwo uriya mwana yazanye ibintu byo kumupfumu runaka, niba bibonesheje amaso umwana angana gutya, biriya bintu birakomeza bigakura, akarinda aba Messi, akarinda aba Mbappe, akarinda aba umukinnyi ukomeye. Ariko noneho satani n'ubujiji bwacu akenshi utewe na background zitari nziza, usanga hari igihe umuntu aza akagucenga akakurya utwawe, akagutwara ubwenge, hanyuma ukagira ngo byemeye ariko bitemeye. Mu minsi yashize ubwo wagarukaga bagufasha ikipe ya Rayon Sports, wayivuyemo uguza abakinnyi batandukanye batoya. Ndibuka icyo gihe waguza abakinnyi benshi bo mu isonga. Iyo kipe niyo navuga yakoze igira ibyo ikorera Rayon Sports byashimishije abariyo nyuma y'igihe kinini. Na n'isaha iyo abantu bavuga ku bihe byiza Rayon Sports imazemo iminsi, baba bavuga ko bishingiye ku ikipe wabasigiye. Biriya biguhereza iyihe shusho nk'umutoza? Nge nshimishwa nuko abakinnyi nagize amahirwe mu mezi 4 nari nsubiye muri Rayon Sports, nahawe umwanya wo kugira ngo nishakire abakinnyi. Mu kwishakira abakinnyi rero nasinzi kujye muri jewe narebye ejo hazaza cyane kuri Rayon Sports. Mu Rwanda hari abandi bakinnyi batari barebo mu isonga, hari abakinnyi nyine bahitinga amakaraba atandukanye. Ntago rero nigeze nibatekereza cyane, ukurikije ko icyo gihe ubuyobozi bwari abo twari turi gukorana bashakaga abakinnyi bafite ejo hazaza bakiri bato kandi badahenze ku isoko. Nuko natekereje bari abakinnyi rero muzi ba Sefu, ba Savio, bariya ba Master, barabariya generation y'abakinnyi bagera kuri 6 ngira ngo basangaga abandi bisa naho tubajabere twari tumaze guha amahirwe nabo bamaze kuba batitireri na ba Eric. Rero nago mu by'ukuri nabyirata cyane kuko byari inshingano zanjye zo guha Rayon Sports iki produit cyangwa se imbuto nziza. Ntago rero nubundi nejo nari ungiriye icyizere se na Rayon Sports gusa, iyo nabikoze nk'ikipe nari mfite akazi, nabikoze nk'ikipe nakuriyemo, ikipe mbese yangize Imana ibiyinyujijemo ngira uwo mba mundi we, mbikoranye umutima w'urukundo no gukunda akazi no gukunda ikipe. Icyo gihe nari ndimo ndebe byaranshimishije cyangwa biranshimishije. Nyuma yaho bari abakinnyi tubafata, ntekereza ko ibyo abantu bavuga ubu ntago ari byo bavugaga muri kirya gihe muri amezi bari abakinnyi binjiraga, ntago ari byo bavugaga. Benshi bavugaga ko Rayon Sports ihindutse academy Baptiste yigize academy. Ni byiza rero ko uyu muntu buriya abantu babonye noneho ukuri nubundi bagenda umuntu yagenda areba yafite ubwenge, agenda areba akasobanukirwa. Nyuma rero ndumva ko niba ubu ari byo bavuga bitandukanye n'ibyo bavugaga kiriya gihe, ibyo ngiye mbishimira Imana. Ntago iyo tugihumeka buri ibintu byose bigishoboka. Ntago ari iherezo ryo gufasha Rayon Sports, ntago ari iherezo ryo gufasha umupira w'amaguru. One day one time, gihe runaka icyo ari cyo cyose icyatumye kiriya gihe n'ubundi ngendayo nkabafasha ari amezi 4. Ntago amezi 4 yarangiye ngo birangire. Rayon Sports yakomeje irakina, iracyariho, nanjye ndiho, izindi kipe ziriho, nanjye ndiho. Rero icyo bimishusho nuko igihe cyose umupira uri mu bintu Imana yampaye, kuko nkawe buriye wishuye Imana kuko iragushyizemo iyi mpano yo kumenya gushaka amakuru, kandi amakuru meza abantu bareba bakabagire
ni koko ko Imana ikora ifite utuntu twinshi udukoryo twinshi njya agakoryo kanje Imana yagashyize mu mupira. Wenda coach umaze kuzamura abakinnyi benshi, hari abakinnyi benshi wagiye utunga agatoki ugasanga izuba rirabamurikiye, hari nka feedback ujya ubona ituruka mu bakinnyi wenda wagiye uzamura, nzi ko hari benshi wazamuye barataye nk'ikizere, barahari benshi iyo tuganira barabitubwira, ariko se we bikugeraho umukinnyi akaza akakubwira ati coach gutya na gutya akagushimira? Ntabwo ari benshi, ntabwo ari benshi nk'umukinnyi ni ntago babaze nta nubwo bashobora kurenga ikiganza cy'intoki, kandi abandi soko batabikora, gusa akenshi usanga nk'iyo muhuye ayiwe ahita agira isoni, yakureba mwavugana agahita avuga ariko agahita asubira inyuma akamera nkanjye nyine iyo nsubiye inyuma, agahita yibuka ahantu iyo ntaza kumwera ngo bantuke nebera ko hari nk'akazi, hari ahantu nagiye kenshi nk'akazi katagenda neza kubera gutegereza umusaruro w'abakinnyi bakiri bato, ugasanga noneho nk'uwaguhaye akazi we arashaka ako kanya resultat. Ngewe rero resultat ndi kuyibona nko mu mpera za saison, undi we azishaka ako kanya, ugasanga ntago umuntu waguhaye akazi ntago turi guhuza. Ku ruhande rwe ndamwumva, ariko nanjye nyine kubera ko nabaga ndeba kure ugasanga ntago duhuje, ariko byabaga bitewe na wa mukinnyi. Noneho uyu mukinnyi uyu munsi ugasanga yabaye senior player, ariko yibuka ko wamufashije, abyibuka ariko muhuye. Byo rero ni kwibagirwa. Ikintu namenye muri buno buzima buriya kwibagirwa, urabona ko mu Rwanda tugira ibihe byo kwibuka, ariko kira n'iki bihe kigaragara ko turi bazima, ariko niba umuntu yibagirwa uriya muntu ntago aba ariho. Iyo wibagirwa uriya ni nkaho ubutariho, umeze nk'umuntu wapfuye. Koko iyo wibagirwa uhita utibyiringiro, ariko iyo wibuka uhita wibuka aho waturutse, nawe bikaguha ibyiringiro ukavuga ati nibi nabinyuzemo, n'uyu yangiriye neza, uyu yarangoye ariko ntibyambujije gukomeza, ariko ibyo rero byose ntacyo byamutwaye nanjye ntacyo byantwaye, ikireka ngende imbere. Ariko kwibuka, ariko kwibagirwa ushobora kugira ngo imbere hari zahabu kubera ko wibagiwe ko inyuma hari umwobo, none ukagenda ahubwo ukagwa mu mwobo kuko watekereje ko hari zahabu. Ariko iyo wibutse ko inyuma uko byari bimeze kandi ukabicamo, bishobora kuguha ibyiringiro by'uko imbere bishobora kumera neza. Tukiri kuri icyo kibazo wenda cy'abakinnyi wagiye uzamura, hariho wenda nk'abakinnyi wakoreyeho ubuhanuzi ukavuga ati ngewe uriya mukinnyi mbona azaba umukinnyi ukomeye, ukamufasha uyu munsi wenda bakaba ari abakinnyi bakomeye barahari, wenda ku buryo watubwira nk'amazina? Kera cyane Migi na Kabishi, bitaga Kabishi. Yes, ubwo ndahereye kera narababwiye nti mwebwe n'igipe cy'igihugu mwayikinamo n'umurebe ngo muko muri la jeunesse mu cyiciro cya kabiri. Byarangiye Migi kapitene ikipe y'igihugu n'umukinnyi ukomeye imyaka maze. Kabishi ikipe y'igihugu arayikiniye, kandi ntekereza yuko ntacyo buriya hari igihe warenganya umuntu ariko cyangwa ukarenganya Imana, ariko mu by'ukuri Kabishi nta muntu yarenganya. Urwego yagezeho bijyanye n'uburyo yaje kariyeri ye. Migi urwego agezeho birajyana n'uburyo yaje kariyeri ye, n'undi wari we wese rero abonewe. Nyuma yaho rero hagati aho ntago biri kuza cyane, ariko mu myaka ya vuba ari umukinnyi uriya mukinnyi witwa Ange, dukina under 20 yakinnye matchare, dukiye gukina na Jubiti match retour yari yavunitse feshite shock, arababara cyane avuga ati umupira birarangiye, amahirwe yanjye yaraturutse Muhanga, ntago abantu bari bakanamumenya. Ndabubwira nti rero we nurebe ko ibintu nubwo tutazakujyana, ariko Imana yo mu ijuru no mu Mavubi umupira gusa Imana ubu nubu wavunitse urabona nta hantu bazongera kukubona, ariko Imana yo mu ijuru no mu Mavubi uzageramo. Ntekereza yuko niba abashobora kujya muri under 23 nuvuga ko na senior yajyamo, ko bari n'umukinnyi ubanza mu Rayon Sports. Ubwo ni urugero rworoshye rw'ibintu bifatika. Rero ntago ari gihe wakwirata. Akenshi gihe yongerageza kwatura ubu ngubu ukavuga ngo
wowe niwizera Imana kandi ugakora cyane wowe bisetinge mu mutwe wawe kuko nanjye byambayeho nta nubwo nari nasenze cyane nkabivuga nta nubwo aruko ntago nari nzi gusenga ariko byambayeho kubera ibintu nashyize mu mutwe wanjye bishyiramo ndabikunda ubundi mu gitondo bitekereza nkakora birangira bisoho ibyo natekerezaga muri jewe no kumva ko Imana yabikora gusa kumva ko icyo gihe nari yinkijijwe ntago nari nzi bya Yesu cyo kuri Imana nari nzi ko nkareba ibintu byose bizenguruka otu nkareba hari ikintu kibikontorora nkavuga ni ibanza kuko Imana ibaho. ZOOM TV24 nawe utarakanda subscribe kanda ko kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda.